Mwaramutse Yesu ashimwe, turi kuri gusenga mama Ebenezer. Karibu dushyire Yesu hejuru. Igitondo cyiza kandi ahantu uri shalom, igihugu cyose uherereyemo, ramburira Imana amaboko, umwami yubahwe, Kristo yamamare. Nge muri kumva ni mama Ebenezer kuri mikro. Imana ihabwe icyubahiro. Singizwa mana, singizwa Yesu, Mwuka Wera, singizwa utatubwira ndabusingije. Ndasingiza izina rya Yesu, ni izina ryiza, ni izina ry'ubutware, ni izina ry'ububasha. El Shaddai, izina rya risobanura kuri Imana ishobora byose. Haleluya, haleluya. Muri iryo zina rero harimo gushobora byose kwawe. Niyo mpamvu tutagira ubwoba, niyo mpamvu tugushimira, niyo mpamvu tukwizera ko ushobora byose. Haleluya. Turakwizera kuko wuzuye urukundo, turakwizera kuko uri Imana y'ubuntu. Waduhaye Yesu, ntacyo twakunganya. Shimwa, ndagusingije, izina ryawe ndishyize hejuru Mana. Uwiteka, wowe ntusaza, uriho, uzahoraho, ngusize hejuru. Ndashyira hejuru Yesu wamaye, Yesu wamaye ngusize hejuru. Yesu wowe uturuka ku Mana, uturuka kuri Data, wowe wanyemeye ukankunda n'ibyaha byanjye ukanyitangira. Ndagushyira hejuru. Mu izina rya Yesu biracyashoboka. Izina rya Yesu ndarizamura. Izina rya Yesu ni umunara muremure. Izina rya Yesu ni ryiza. Izina rya Yesu ndarisingije. Izina rya Yesu ngo mu isi no mu ijuru nta rindi zina ryahawe abantu uretse izina rya Yesu. Uretse izina ryawe Yesu, nta rindi zina, nta rindi zina, nta rindi zina, nta rindi zina uretse izina ryawe Yesu. Shimwa, shimwa Yesu, amamara Yesu, ni wubahwe Yesu, nushyirwe hejuru Yesu. Haleluya. Himbazwa Yesu. Mwuka Wera, ndagusingije Mwuka Wera w'Imana uva kuri Data, we turi kumwe kandi ugatura muri twe. Haleluya. Tukagenda naho tujya hose. Mwuka Wera w'Imana, Imana turi kumwe. Mwuka Wera w'Imana uva kuri Data, uva ku Mana, Imana ikagenda hagati muri twe biciye mu Mwuka Wera w'Imana. Haleluya. Imana tukayumva, Imana ikavugana natwe biciye mu Mwuka Wera w'Imana. Haleluya. Imana igakora biciye mu mbaraga z'Umwuka Wera w'Imana. Shimwa, shimwa. Ndagusingije iki gitondo. Singizwa. Ndasingiza ubutatu bwera, Imana Data, Imana Mwana Yesu Kristo, Mwuka Wera w'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Kadusome Yesaya igice cya 4 umurongo wa 4. Yesaya igice cya 4 umurongo wa 4 haravuga ngo ubwo ngubwo Uwiteka azaba yuhagiye imyanda y'abakobwa b'i Siyoni ayimazeho, kandi azaba amaze amaraso muri Yerusalemu, ayamarishijemo umwuka ukiranuka n'umwuka wotsa. Uyu ni umwuka w'Imana. Haleluya. Ngubwo Uwiteka azaba yuhagiye imyanda y'abakobwa b'i Siyoni ayimazeho, kandi azaba amaze amaraso muri Yerusalemu, ayamarishijemo umwuka ukiranuka n'umwuka wotsa. Reka twiyuhagize umwuka Wera w'Imana w'umuriro, umwuka ukiranuka. Twiyuhagire ibyaha bituvemo, twiyuhagire ibyari ingeso, umwuka wotsa bitwike bivemo. Twiyuhagize umwuka Wera w'Imana. Imyanda yari ituriho, ibyari byaratwanduje, hari imyanda mu mwuka wacu yari irimo iveho. Imyanda y'ibyaha ituvemo. Haleluya. Imyanda yazanywe n'abagome ivemo. Imyanda twanduriye, iyo twagiye, iyo twaraye, iyo twabaye, iyo twaciye, iyo myanda iveho. Ngubu ubuntu bw'uyu munsi ni ihumure rivuga ngo Uwiteka uyu munsi aruhagira imyanda yacu. Abakobwa b'i Siyoni ntibakiriho, ni twe, ni ngewe, ni wowe. Amareho imyanda, cyitwa umwanda cyose cyari kiri mu mwuka wacu, cyari kiri ku mubiri wacu. Haleluya. Kandi azaba amazeho amaraso muri Yerusalemu, ayamarishijemo umwuka ukiranuka n'umwuka wotsa. Haleluya. Hari ibigomba gushya bikotswa n'umwuka Wera w'Imana.
hari ibigomba kutuvamo by'ibyaha bikavamo muri twe, bikavamo mu buzima bwacu, bikarangira tukagenda dukiranuka, duharanira gukiranuka no gutsinda icyaha. Haleluya. Kandi uyu mwuka wotsa uzukuramo mu mwuka mu mibiri yacu, icyangiro kiveho. Haleluya. Ibyatugendagaho biveho, ibyo twari twarandujwe biveho. Mbega ijambo. Haleluya. Kandi dusenge. Yesu ushimwe kubwo umwuka wera waduhaye. Uwiteka we, iki gitondo turagushimiye ko mwihumure uduhaye hariho kuhagirwa imyanda. Hari imyanda yacengejwe mu mwuka, hari imyanda y'ibyaha, ibyaha byari bikiturimo. Umwuka wera w'Imana nabitwuhagiremo, nabitwoze. Umwuka wera aroza, natwoze. Umwuka wera w'Imana twoze, oza mu mibiri yacu, oza ibyari ibyaha byagendaga mu mibiri yacu, bivemo birangire n'uyu munsi. Uwiteka ugiye kutwoza, twoze Mwuka Wera w'Imana, twoze mu mitwe, mu gihimba, amaguru n'amaboko, twoze ibyaha byari bitugendamo, ibyaha byari bigendana mu mwuka wacu, byoze bimaremo, nibivemo mu izina rya Yesu kubw'Umwuka Wera w'Imana. Haleluya. Mwuka ukiranuka, ahubwo numara kutwoza Mwuka Wera w'Imana, utwambike gukiranuka, twambike kurabagirana, twambike kwera, twambike ingeso nziza, twambike ibyiza. Mwami duhagarare dukiranutse, makanzu yacu yera, dutunganye ibyaha byari byaratunaniye kureka. Mwami Mwuka Wera bimaremo, udushyiremo ingeso nziza. hari ibyo byaha bisimburwe n'ingeso nziza. Haleluya. Tuzibukire icyane gisa nacyo, tubashishe mu izina rya Yesu. Ndasenze kandi umwuka wera wotsa ibyari bituboshye, ibyari byaratwanduje ku mibiri yacu mu izina rya Yesu. Ibyo abagome n'inkozi z'ibibi, ibyo abakora satani na satani bari baradusizeho, bidukureho mwami. Turasenze abari bafite icyangiro, turasenze gikureho mwami. Bari bafite ibyabanduje, imyuka y'imyandurano, iyo myuka yidukureho. Otsa umwuka ukurwaho n'umwuka, ijambo rikurwaho n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndagushimiye mwami, reka ibigozi byari byaratwanduje biveho, ahari hari ingese muri twe zivemo mu izina rya Yesu. Umwuka wotsa utwikukongore buri kintu cyose kitava ku mwuka w'Imana, cyari cyaratwanduje, cyari cyaradusizwe. abafite kubesherwa, ibyuka byo kubesherwa n'ibindi byuka byose byari bitubundarayeho, ibyo byose nibiveho. Ibyari biri ku mazina yacu, byari biri mu mwuka wacu, byari biri mu buzima bwacu, ibyo byose nibishye bikongoke, ibyo tuzi n'ibyo tutazi byari bikituboshye, byari bituriho mu izina rya Yesu. Bishye bikongoke, umwuka wotsa byotse mu mwuka wacu, bishye bikongoke, bishiremo, tube bazima, tube bashya. Haleluya. Nyuramo mu nguni zose, nyuramo mu mibiri yacu, nyuramo mu mutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, nyuramo, twika. Otsa buri kintu cyose kitava ku mwuka w'Imana, otsa Mwuka Wera wotsa. Haleluya. Tube bashya, tubohoke, ngo ubwo ngubwo Uwiteka azaba yuhagiye, twuhagirwe burundu, twuhagirwe hose, twuhagirwe. Urakoze mwami, urakoze suko twuhagiye. Bari bafite ibyangiro kubikuye ugashyiraho igikundiro, urakoze. Kabari bafite urubwa kubikuyeho ugashyiraho none ibyiza, kuvugwa neza. Urakoze Yesu. Mwuka Wera wo turakoze gushyiraho paje nshyashya, gushyiraho paje nziza, gushyiraho ibyiza. hari ibibi, nyuma yo kubitwita ukabivanamo, usimbujemo ibyiza. Urakoze mwami. Amen. Imana ishimwe. Yesu ahabwe icyubahiro. Uyu munsi tuba amahoro, ubuntu bw'Imana buduherekeze, umwuka ukiranuka gende adufasha gukiranuka no kwihana uyu munsi. Kandi umwuka wotsa ikintu cyose cyari kitava ku mwuka w'Imana gishye gikongoke,
umunsi tuba amahoro, ibitava ku mwuka wera w'Imana biburizwemo, ibindi bitava ku mwuka wera w'Imana byawe byahagurutse bishye bikongo ku mwuka wera wotsa abitwike, ibiganza byacu bihabwa umugisha, amaboko yacu agirirwe neza n'Imana. Shalom shalom.